Munjyane hepfo. Mujyane ibi bintu, aba ni abana. Munjyane he? Munjyane he? Munjyane he? Fata mu kibuno, fata ku kibuno none. None igiseremanya ugira? Ndagifite nusu, ntabwo nsobanura. None ntabwo ari kuba gutukaga. Ndagifite nje, ndagifite. Umunsi kariho batutse gufite ikibuno cahengamye ni jewe. Ni hose kari ruhande rumwe. Cyarahengamye naso, iyo ugiye kunya ntabwo umanzaga wahengama. None ibumoso cyangwa utahengamye? Mama yarambwa ngo muganga yari ari kugira ngo akubitaho urushinge rutahengamye. Ahubwo ubwo wasanga bari bagiwemo impaka utabizi. Urugogi wowe ugiremo amago agenda agukatisha ku kibuno, bagihengamure, bashaka batera itafari, kandi n'itafari ryamatamo bakagira Ikibuno. Wahita ugira amanyasha. Ntazarinya. Ntabwo wajya wagira, wajya ahubwo amanyasha. Barakataga nka hano gutya, bagasatura. Ukamera neza. Nuko ndi kukubwira ukuntu babibadikamo ukagira ikibuno nyine kigororotse, kidahengamye, kitari kose keye, kikasha de buri kare. Kiramaze gukorwa rumeze nka Kikava ubwo hajya n'ivi bagira ihera. Ma, Ikava kuri nivo. Nguki? Bamubwiye ngo afite ikibuno gihengamye. Abatukaga nguki? Afite urubuno ruhengamye. Kandi afite umunwa umeze nka fosekeri. Ibyo rero nibyo bibatundaritse muri kino gitondo, ngo nibyo mugiye kumbwira, muri kumbwira sibi? Ntabwo uri kumva ibyo bari kukubwira. Kuri Wewe. Mama. Ubundi si mwewe murireba. Reba, ndi kumubwira ngo bamwibagiwe b'imakasi, agende bayikate ku kibuno. Niwe wayimushizemo? Niwe muganga ariko uri kumubyara. N'ubundi bari kubivuga ukuri: muri ingegera, muri ibicucu, muri ibigoryi, muri imbwa. Ntabwo turi. Muri imbwa. No kwande. Muri impigi, niba muhirirwaga muri, none se ubundi mwe murirebaga mukabona muri aba? Impigi. None se ubundi cyabagira abantu ni iki? Ngo uzi nawe. None se ugira ngo abantu mu misozi ntabwo babaga bari kureba? None se ko muri ibigoryi, muri ibicucu. Icyambere cyo cyangira umuntu mfite inda, nkagira igiserebane, nkagira ikibuno, kandi ndananyaga cyane, ndanasuraga. Urasuraga, suraga, suraga, urasuraga. Si umuntu ari gusura, ntabwo abaga ari umuntu. Reba inka isuraga ngo Genda. Ahubwo Nta bwenge mugira, muri umuntu ibicucu. asuraga ngo Kwirirwa muri buu. kwerera mu misozi ya rubanda, ya rubanda, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ubundi mwewe mubona mwakwigeza kuki angegera? Kugeza ku Turi ibicucu. Muri ibigoryi. Twabibimara. Ibimarima. Murekundi, ibyo twigezaga arabizi. Za samabwa za Ubu si ko waguze imbwa? Arabizi ko waguze imbwa. None se ubundi umuntu w'umugabo aguraga imbwa? Urabizi si ko Aguraga waguze imbwa? imbwa? Atayigwa, sinagikurindiraga Muri ibigori. imbwa noneho nawe. Ntabwo rubizi ko waguze imbwa ya indi y'umutama yitwa do ajya yitwa. Si ubundi abantu bazima bagura imbwa? Yayize. Abantu bazima bagura imbwa? Ko bagura inka, bakagura imirima, umuntu muzima aguraga imbwa? Inyaga mu rugo wowe wayitunga? Noneho tunga imbwa. Ruzaga rukunya mu rugo rero. Tunga imbwa n'ibigori. Ma, waduhotse. Njyewe bahoza ingegera muri abo bahoza, sinde ko bahoza. Komera kanyi. Ngaho neza. None abako bari kurira mu Ngo gutongana. babatutse ra, ngo bagize gute? Niba bababwiye ngo ni ingegera, ubundi si Ariko wowe kumuhoza. Yanze ngo kuduhotse. ni imbahoza. None si ubahoza iwe Ah, rero. imbaraga mfite zo Mwicecekere ata abana banje. Sama, Oh, muhoza si oh, mwihorere, mwicecekere, mureke kurira, museke. Sha, namuzi ko kurira bituma umutima ujya umuntu. Mwihorere, mwicecekere. Oh, Amafaranga. oh, muri byiza. 100 kujya duhora. 100 kugira duhotse. None si mwarijijwe n'100? Tuba tubaza nta n'100 waduha. Waduhotse, nta mafaranga ufite. Ntabwo none nanjye ndahumaniwe. None mama wanyu ko yanze ko nanjye nkaba ndi kubabwira ngo mwihorere, ubwo ngewe ndazana n'amafaranga, ndaza kubagura. None nuko kuduhoza uratwiki. Tugurira bombo duhotse. Muhore, nzabagurira bombo nimbona amafaranga, si? Ndani. Nitwongera guhurira hahandi hariya ku Oya. gasake. Ugomba kutugura. Sha, mwaceceka sha, nukuri nimuceceke. Nyenyenye, ndabaga niduhura gahure n'imiswi. Utari guca amaso ye. Abana bawe ko bari kunuka wabakubise. Tugatukura umunwa gaturike. Ubona ari abantu koko arababwiye ngo nimbwa nta bari babireba. Ese ko bashaka umuntu bahoza, abantu mbahojeje. None baduha amafaranga ngo duhore ibi bitumbi bingana guca, ni ibyo guhoza ngo babihe amafaranga. Wahoza umunani ijana ufite. Amafaranga ufite natugurire ibihombo cyangwa bisi. Nese ndi kubabwira ko nzabagurira ntiduhurira hariya hahandi Cyangwa duhurira. Agashikarete kakanimba kuroga ngo kagakururuka. Nyine nzabagurira ntiduhurira hariya hirya hariya hahandi cyagiye twahuriye hariya ku gasantere. Dore n'umuzimu gatoreke gahora. Nyine muhore. Ibintu bingana guca ni ibyo guhoza. Ntimukajye muragoranyo. Umuntu yari kutwima ijana. Ngo nimbaha amafaranga. None se yayakoreye? Reba uru rungana guca. None ntabwo. Muraho naho. Ntabwo yagurishije. Abantu muraho bagurishije igitoki se mwe Nani ko muri mu nduru muri mu biki nduru muri manibi. Yego muyobozi. Aha Kankindi, ntabwo ibigabo bingana guca ngo nimbiha amafaranga kugira ngo bihore, ngo babitutse, ngo nanjye nabitutse. Ubu si koko, ubu ndi uwo guhereza aba bana bangana guca amafaranga Abantu kugira ngo bangana bakore. utya we, none nanjye ndahageze ndabahogejeje ngo nimbaha amafaranga. Nese wowe wabatukiye? Nabatukiye iki se? None ibi ni ibyo kwirirwa biri kuja gushaka imbwa mu mihana ya rubanda. Reba rata yadututse ngo turi ibibwa bya bindi byo mu kigondo. Turi ibimara n'ibigoyi. Ngo dufite n'ibimwe bihengamye, ngo twaguye mu isanduku turazuka, ngo turi nyine, ngo twebwe turi abo mu kigundi. None se ubundi mubonaga Rero uko mutararero mu ndumiwe. kiraro? None se uyu ni we mama wanyu uri kubatuka? Nta nubwo atugaburiraga. Nta nubwo anyuhagiraga njyewe. Umuntu Niko se mada, aba bana ibyo bari kuvuga ni ukuri Reba. cyangwa ni ukuri? Reba namubyenga ngurire po aranga. Ariko si nawe umuntu ungana gutyo, ubu uri kubona yuko ibi bijyana bingana gutyo bitazana n'utuzi kubibwira ni ikibazo. Ngomba kubituka nuko nanabishoboye no kubivutagura nabivuga. Areka kubatuka, wewe uri kwica inshingano zawe nk'umubyeyi. Inshingano ze. Ari kuzi. Uri kwica inshingano zawe nk'umubyeyi. Nja kubabyara, hari abaje kumpa inshingano ngo uzarere abana bawe guca, simbakujije. Ntabwo rero ntabwo wababyaye ngo babakurebe, kuko ugomba gukora imirimo yose. Ibyanya bingana gutya se? Kubera si Ibitumbi bingana gutya, ibigegera bingana gutya. Umwana ugeze mu myaka 17 wafashe irangamuntu ni uwo kuvuna nyina. Njyewe reka nze nkubwire. None nanjye ndaje ndabahojeje ngo bashaka amafaranga. Niyo yaba Oya, igitambambuga. mubwire mushaka iki? Ntabwo dutekeraga inyama, turamubwira ngo akanga. Kwamubyenga tuguhe n'akabomba aranga. Naramaze. Kandi icyo Iyo umenye se ko ibyo byose utazabikora ukareka kubabyara? Nkareka kubabyara? Siko n'abashize ku isi nabo Ariko baje ibyo wakoze kwihigira. ntabwo ari byo. Nabo baje kwihigira. Ubu ni ukubyara abo umuntu ashobora kureba, niba rero udashobora kubara nta kiba warababyaye, ugomba kubamenyera icyo bakeneye cyose ko urakibaha. Wa mugore, aba bana kuba bageze aha ngaha, niwe uje kunyigisha uburere bw'abana banje? Niwe ubagejeje aha? Ariko wa mugore we wasuzugura, ni uko usuzugura. Njyewe umukecuru Kankindi uko ngana guca, aba narababyaye, ndabarera, mbagejeje aha ngaha, none uje kunyigisha niba ibisore bishoboye kuja gushaka ubuzima. Ariko cyakora ushiraga isoni. Kunyigisha uko nzabarera. Ushiraga isoni, ushiraga isoni. Ushira isoni gusa, ushira isoni gusa. Uhanga unanuke. None se ntabwo uri Aba umugore, uri bana umugabo. barakuze, kubabwira baceceke bagakwiye Hanyuma naje kubahumuriza, bababwiye kumufunga. ngo baceceke. Ukamfungira iki? Noneho bababaze icyo bashaka. Ugafunge, ukajane, ukajane, ukajane. Mwabana ngo mumbwire ubwo ibyanyu ko ndabikurikirana, mushaka iki? Mumujane. Nje nshaka akabombo. Oya, mumujane abanza ajye gufunga. Ibyanyu ko ndabikurikirana nyuma, mureke tumanze ibyanyu. Jewe akabombo. Ushaka akabombo, ushaka iki? Ejo ngo ikariso. Aya ikariso, kandi ukuvuga ngo urashonje. Ntabwo arayiha chéri we. Wamugurira imbadazi. Nganyumviraga ibintu ngo bifite Afite ngo n'aba ari chéri. za ma chéri, za ma chéri n'ibiki. Nsadukeho, ntabwo ndi kumwe nawe. Minagara. Uyu mubyeyi rero tugiye kumufatira imyanzuro, mbaha amafaranga yo kugura ibyo mushaka, nimurangiza uwo mubyeyi tumufatire imyanzuro Injuraga. y'ikirako. Gagaze ndamu, gaze ndamugene. Ubu si ukorora ingegera, ibi nibyo ngo yereka. Ubwo rero uje kumfasha kubarera, uje kumfasha kurera abana banje, igihe si batazakubona ngo ugabane. Bizagenda gutya, ugiye kunyigishiriza abantu ubusambo. Nari ubusambo. None reba ahantu bakenyere Yesu baheruka kurya. Ubu si iyo baje Ntabwo muri ni biriya ibyawe. bijumba bakajumbura ibijumba, ntibari kubona ibyo kurya. Reba naho baheruka kurya, byitwa ngo uri nyina, niba warababyara udashoboye kubareba. Ese abana barereshwa amafaranga? Bagiye Abana barereshaga bagiye amafaranga. kugura umukati bari. Aya. Nimwe muri korora. Wa mugore we, waba uri kunyororera abana ubu ejo noneho nta n'ubwo inzu barayiseseramo ngo nimbaha amafaranga. Ndabarangira aho nkora barahazi, bazahansanga. Baha amafaranga. Gira uko uvuga Ubwo urabizi. Nibwo burere. N'ubundi niko Nje bimeze. Mugiye kunjana he? Mugiye kunjana kumfunga? Kubera iki? Nakoze iki? Ibi ni ibyanjye, ni ibyana byanjye, ni ibyanjye. Agasuzugura kawe karara. Ariko se ubu munjanye he? Ariko ibi bintu abana ni abana, munjanye he? Munjanye he? Munjanye he? Fata mu kibuno. Munjanye. Tugende. Fata ku kibuno baramenye.